nyine hari umuntu ubona muzima bwawe nyine ukabona nyine ukumva nyine wenda yaguhindura ubuzima bitewe n'ibitekerezo bizima aba afite cyane uburyo aje yitwaye. Nabonye nyine imyitwarire mbona ni myiza, mbona ni umuntu utuje, mbona ikibazo kiwe cyane ibindi bintu runaka. Ngiye ndashaka urukundo kandi nshaka ahantu hatosha, nubwo nta mikino mfite mu rukundo. Aguzongera guhemuka noneho cyangwa se nawe ntago agira ubona afite inquietude y'uko bizagenda nk'uko ibya mbere byagenze? Ni ikihe kintu nshobora gukora kigatuma unyanga n'umutima wawe wose? Ikintu wankorera kigatuma nkwanga n'umutima wanjye wose, kuba wabonaga ku mbuga nkoranyambaga abantu mbakubita bya danje n'abanyamakuru warabibonye inshyi nyinshi cyane, wowe kuki watinyutswe abwo tereka njye kuvugisha Fani, kuko ni ikosa rikomeye ko iyo umuntu yubatse aba yubatse kandi nta mikino aba afite. Kuko burya iyo umugore aciye inyuma umugabo we bibora agasuzuguro gakomeye cyane. Benshi baramushimye aravuga ati ni mwiza, ni bogari ari we n'umuntu bita Kiroso. Ndashaka kumbwira itandukaniro ry'uyu musore witwa Gilbert fiance wawe ndetse n'umusore bita Kiroso ex wawe mwakundana. Ubwo Samantha ari gufata akantu biturushye akanyongeza n'undi nicaye kuko nk'undi kandi nawe yankoreye byiza byinshi. Gusa nyine umwana mwiza ari cyo ujye utekereza ukumva wasubirayo? Oya, ntabwo nasubirayo ariko ngiye icyo nzi cyo nuko ari umwana mwiza. Umwana mwiza ajya inama nzima, ni umuntu ubasha kubana na buri umwe wese, ni umuntu utagipfa kurakara, ni no stress. Mana yanjye Kiroso nyine umwana mwiza pe cyane kandi se ko numva shera arasubirayo. Hanyuma nizihe karite z'umukunzi wawe umukundira byibuze ebyiri, nawe ukavuga ati uyu mukobwa reka nifuje kumurutisha abandi bose? Fani ni umukobwa navuga ngo ni fiance ni sheri ni iki? Navuga yuko ari fiance kuko turacyari muri gahunda zo kuba twanoza umubano wacu watuma ambere umufasha. Yego. Hanyuma urumva bamubwira ko abahungu b'aba diaspora bagira imico itari myiza cyangwa se bazabaje kwirira abana? Okay. Kiroso ni bisanzwe. Ako nyine uyu ni mwiza kumurusha. Gasaro TV. Fani. Bite ko ratwe ikiganiro kandi nzi kuri umuntu wacu se. Sara eno kanyici. Eh na kibimye nyine. Gusa nyine nuko nyine mwana nkuba ubundi nakubanje nawe nari ko. Kuri gahunda nari mfitanye namwe. Nese surprise nago zibaho. Aha zibaho nyine nundi namenyereye usanzwe uzinko bitabure munsi. Yaba ku bakunzi bacu ndabasuje cyane, abari mu ntara enye z'u Rwanda, umujyi wa Kigali, abari South Africa ndetse n'abari muri diaspora. Uyu munsi rero murabona ko turi kumena couple nziza cyane, nubwo Fani yaradushwikurije ariko nshimiye Imana ko yabyemeye. Bimeze bite Jirbe? Bimeze neza. Umukunzi wawe se ko yaratwimye ikiganiro? Sinabikubwiye se ngo bishobora kumubabaza ukabyanga? Ubu sarababayira? Ujye ushyiraho mike neza kugira ngo anakumve neza. Kameramani yakubwiye ko atari kumwumva? Oya nyine nibyo nari mbyitekerereje nyine. Reka mbikore uko bishaka Sherine. Ariko n'ubundi ngo umukunzi avugira hasi cyane, numvishije videographer ari kugumeza bivuga, kuki avugira hasi ubundi? Nyine agomba kuvuga nk'umuntu w'imfura kandi utuje, uko avuga niko ari. Umutomo wakiriye gute? Arabizi. Ese rero uyu munsi kwiguseka cyane kandi ushize nabonye wari wafunze igiseri iyo nuko wabonye uyu mukobwa mukunze nshuke. Hanyuma uyu musore mubanye gute ndetse unambwire rero uyu munsi muri kumwe mwamenyenye gute ngo mwamenyane iwacu, umbwire ukuntu yakwa approachinze bikageraho urukundo rubu rukundo? Okisa ndi nko nabwiye ubushize. Okay, natanze nimero ku Gasaro TV wanyu maze kuyitanga nyitanga nyine mbikoreye umuntu umwe yari ateye komenti cyane ngo ashaka nimero yanjye, mbikoze namwiyemo umugabo da. Niko nyine nawe yeneshere wanjye unateganyaga ko wenda uzamvugisha bitewe n'impamvu runako yambwiye ko nyine muri komenti arambwira nshaka nimero ya Fani azayitange mu kiganiro nzamugira inama uwo mukobwa. Ndavuga ati reka nubahiriza ibyifuzo nyine by'abafana bacu. Nitanze azi ndi muntu utunguranye we, ubwo ni muri make n'Imana yabigennye kandi yabishatse.
tukiraho ngo fani ndashaka kubwira umuntu wa mbere kwandikira yakubwiye ahe magambo nawe hari byo twaganiriye hari uburyo yambwiye kwinjiriye ariko none umbwira umuntu wa mbere ndabiza magambo aracyayiboka umukobwa ateye mituma ntajya yibagirwa se ndayemaga ayo ije nibanga zo rugo niko nabyita shirimbe vugera ah bikurema bari byo kora okay nyine ndatangiranya nsira hayi umusubiza okay arambaza bite arambira bite fani numva ko nyina ari umuntu nze ariko nyine nkabona nkabona nyine nimero inyandikiye nkabona niyo hanze ndavuga ati wenda wasanga ari wa muntu ushaka kungira inama cyangwa ari nkundi muntu runaka kuba ko agasaro gakurikirwa n'abantu benshi waba ashaka kungira inama cyangwa ndako yarekuye n'ahandi hantu atandukanye nyine ntungurwa nyine no kumva mbwiye nagiye nk'ucyane ibiganiro byawe uburyo ubuzima bwawe warubayemo biki byose nyine aranyibwira ati gusa nyine ngiye nshaka nge nawe duho tuzahure tuganire okay tuzatuganira gutyo nyuma nyine za mu Rwanda yambwira ka nkunda nanye mbwira ko mukunda turakomezanya n'isaha nyine tu ndashaka kumbwira kiza bwa mbere wagiye kumwakira cyangwa se mwabonanye yarageze aho yashyikiye nago nagiye kumwakira kwa ko nyine yarambwiye nyine famiye yo nyine tu sibyo ko nangira ndi mu bindi bintu byinshi eko nyine naritonze ndavuga ati okay reka banze tuzahure face to face ndebe nyine uko bimeze ndebe niba ari seriye mu rukundo nyine ndebye nzari seriye wabwiye niki se kari seriye atari nk'abahungu b'iyi minsi ni wende bwibarize kuri uyu munsi okay ikintu nyine cyambiye kari seriye hari uburyo uhura n'umuntu bwa mbere mwaganira ukamenya ikintu kimurimo twarahuye bwa mbere turaganira okay murebye nyine n'uburyo yanyitwayeho n'uburyo yamfashe buno harimo itandukaniro kuko abandi bantu bose basanzwe twarahuraga bakancira imanza nyine kandi bataje kunkereta bakavuga ngo cyafana icyo kinyamahane ibintu nyine nk'ibyo ngibyo ariko we yaje nyine ari umuntu utuje hanyuma Jibe uhura na Fani uko amubonaga wabonye ariko ari isura cyangwa se ariko nuko umukobwa ngo basigaye bakoresha Snapchat ngo mugahuruka muyoberwa nabonye ari mwiza cyane kurushaho yego umunsi wa mbere mwahuriye hehe umunsi wa mbere twahuriye mu mujyi hari akafe kitwa Kamino niho twahuriye no mwahuriye musangiraga kawa yego hanyuma Stefani wenda ukumvaga gukunda by'ukuri cyane kwere yarabonye histoire yawe ntabwo atekeje ati si umuhungu wenda aramutse abiri kunyinja cyangwa se wese ubati ni urukundo rw'ukuri ndetse ni iki kintu cyagwa imbaraga zo gutongera ugakundana nzi ko waravuze ati ntabwo nzasaba mu rukundo vuba okay burya hari umuntu uza mu buzima bwa kazaje ntabwo nyine ngiye najyaga mpfa gukururwa n'umuntu gutyo tu ariko nyine hari umuntu ubona mu buzima bwawe nyine ukabona nyine kumva nyine wenda yaguhindura ubuzima bitewe n'ibitekerezo bizima bafite cyane uburyo aje yitwaye nabonye nyine imyitwarire mbona ni myiza mbona ni umuntu utuje mbona kibazo kiwe ukindi ndavuga ati kuba uyu ngutu bigiyemo neza nanjye hari ibyo yampindurira kuri njyewe okay gusa nabanje kwitonda mu gake ariko nyine nyuma bitangira mfashe umwanzuro nyine wo kumukunda ntarebeye ku bindi birenze hanyuma Jibe hari benshi bakomeza avuga ati Fani akurikiye viza n'ibyangombwa yishakira abo bantu wababwira iki cyangwa se icyo kintu gitekerezaho iki abo bantu nababwira wenda icyo nababwira ni uko nababwira yuko buri wese ibyo atekereza ntabwo ariko biba biri buri wese aba afite imitekerereze ye afite n'imikorere ye gusa icyo nzi ni uko atari byo ashingiyeho Fani nari benshi bagutekereza gutya benshi bavuze ati uno mukobwa akurikiye ibyangombwa okay nyine burya buri muntu wese avuga ikimujemo kandi avuga ikimuri hafi kandi burya icyo umuntu atekereza ntabwo wagihindura ahubwo ukora ibishoboka byose kugira wereke wa muntu gutekereza ikintu kibi ko yibeshye kinawe nyine wenda mukurikireho visa cyane ibindi bintu runaka ngiye ndashaka urukundo kandi nshaka ahantu hatuje kuko naciye muri byinshi narakunzwe ndakunda buri kimwe cyose ndakize rero ubu ngubu niyo mpamvu nafashe umwanzuro kandi nzi icyo gukora nubwo nta mikino mfite mu rukundo ntabwo uzongera guhemuka noneho cyangwa se nawe ntabwo agira ubona afite inquietude yuko bizagenda nk'uko ibya mbere byagenze
Okay oya ntabwo ariko byagenda ko nabonye byinshi kandi burya iyo n'ikintu utarakibona cyangwa ugicemo nago ntago wamenya ukwindu ko uko nyine wazitwara mu buzima busanzwe okay na bintu birenze rero tundamukunda n'icyo nzi hanyuma buri munsi umunsi kundi goma muri kumwe shirbe yego ntago ubu ufite ubwo bati dushaka kubera guhorana dushaka gupfa ubusa cyane kandi abantu bahoranye urukundo rwa butaramba aya ibyo ntago mbitekereza kuko no kubonana kwacu ntabwo tubonana ari bya bindi byo kuvuga ngo tugiye kuryoshya tugiye kugira ute hari ibiganiro bizima tobe tugiye kuganira yego biganiro bizima bizima ni nk'ibihe urabona mfite igihe gito ubwo rero duhuye tukagipfusha ubusa byatugora Hanyuma fani nizeye kariteze umukunzi wawe wamukundiye ukavuga ati reka murutishe babahungu bose ni benshi banyirukaga ariko reka mfata icyemezo cy'uko uyu ngari twajya mu rukundo Nkwinzi cyo namukundiye umutima mwiza yagirira nyine ibyo nibyo navuga uko nshaka kumubwira wenda ngo uyu ngo namukundiye kari muremure namukundiye wenda kari igikara cyari ameze gutya ariko ibyo ngibyo burya iyo ukundiye umuntu ibyo ngibyo kanari ukundo rurimo burya ukundira umuntu ukunda umuntu bitewe n'uburyo yakwitwayeho n'umutima afite Gilbert ufite mikro nshimye imana bazafana ibibazo bitanu n'umukunzi wawe umushaka uyu munsi kawe promotion yo kuba umunyamakuru akira fani fani warabimenyereye iwacu ko dukora yego ibibazo bitanu namubaza ikintu kimushimisha wenda cyo mukorera kikamushimisha cyane ni nk'igiki okay ikintu umuntu wese yankorera cyawe wankorera ngewe icyo ngukorera kikagushimisha ni nk'igiki okay ikintu nkorera kikanshimisha nuko nyitaho kandi ukanyereka ukamba hafi muri byose kangira ni inama nzima urakoze ikindi nakubaza icyizere wangiriye tutari dusanzwe tubana do tubonanye wenda ndo umuntu wenda ufite na gahunda yo kuba nagenda ukumva ko mu rukundo rwawe ni nk'iki okay uburyo witwayemo tukivugana bwa mbere n'uburyo waje nyine nkabona urushyire cyane n'uburyo nyine twagiye tumenyerana byatumye ngugira icyizere icya gatatu Nikiye kintu nshobora gukora kigatuma unyanga n'umutima wawe wose. Okay, kintu wankorera kigatuma nkwanga n'umutima wanjye wose. Ndamutse nsanze warankinishaga mu byo wambwiye byose cyangwa ngusanga uri kunca inyuma. Icya kane. Nk'ubu ngubu wenda ababyeyi bawe batanyishimiye cyangwa se bagahagarika umubano wanjye nawe wabyitwaramo gute? Kintiye pe ndabizi nawe nda mu rugo bari barabyumva kandi bari babibone ariko mu rugo babyanze ngiye kwa kunkunda na nabihorera nka gusanga pe cya gatanu uba wumva nitubana cyane ko biri muri gahunda nitubana uba wumva ari nk'igiki uzajya ukora mu gitondo mbere yo kujya mu zindi gahunda zawe sinawe urabizi okay iryo okay icyo gisubizo ntabwo nakigusubiza gutya kuko nshobora kubivuga wenda ku munwa sinzabyubahirize ahubwo wowe nyitega uzabibona nzabikorera kandi byiza byinshi cyane kuko nshobora kubivuga gutya ku munwa sinzabikore kandi wenda ukanyibutsa ngo kino kutagikoze kandi warakivuze ubwo ni ukuvuga wanze kuvuga ibyo utazakora nta kibazo hanyuma fani nawe mubaze umukunzi wawe ibibazo ushaka wenze kuri ni ntore cyane mubaze byinshi cyane kumenyereye itangazamakuru okay kino nabaze umukunzi wanjye rero cya mbere okay shiri ukimbona bwa mbere niki watekeje umutima wawe kino natekereje mu mutima wanjye natekereje ko ibyo ndi bukubwira utari bubyumve sanga ndabyumva cyane ndi tayari noneho tuganiriye numva uranyumva okay urakoze cyane none uje nyine umbonye tuganiriye wabonye wenda mfite ibitekerezo bimeze gute bizima cyangwa
nkurikije uko twaganiriye nuko nakumbaga cyangwa se nakubonaga nasanze uri macuwa cyane kuruta uko abantu bose babizi. Okay, urakoze cyane. Neste ngiye kuba sinse kibazo nkikubwira wenda ko uko nshaka kuza nyine kuzajya gukwereka Sandrine yo kugasaro nyine wabyakiriye ute waravuze se nago yatekereje wenda kuwenda nabo nkujyanye mu bintu wenda bitakura cyane ibiki ngo bitekereje ute kubera ko itangazamakuru so bwa mbere nari ndyumvishe ahubwo natekereje kushobora noneho kuba ibintu wabigize seriye cyane. Ok, mfite n'ikibazo nshaka kubaza. Yego. Ko wabona ku mbuga nkoranyambaga abantu mbakubita bya danje n'abanyamakuru warabibonye inshyi nyinshi cyane wowe kuki watinyitswe bwo tereka nje kuvugisha fani. Na navuga ko ari urukundo rwabiteye ntabwo ibyo nigeze mbitekerezaho cyane aho ibyanjemo nibyo nahise nkora. Ok, urakoze cyane. Ese ubona wenda tubaye nge nawe turi kumwe mu nzu ndi umugore wari umugabo wanjye nk'ijoro rya mbere ryari rimeze gute? Mba numva ku giti cyanjye uko mbitekereza kuko n'ubundi iyo turi kumwe mba numva nishimye ndumva n'ubundi byaba ari ibyishimo gusa. Ok, urakoze cyane. Reka ntegereze ndabizi neva Imana izabidufashamo. Yego. Nese ni nk'urugero ngiye kubaza. Turi nko mu rugo tukankorera ikosa rikomeye nka muri ya makosa nakubwiye muri bya bintu nanga. Yego. Ukagira kimwe nkoreramo wenda nyine nka Sara yavuga ni ukubera iki ibiki byose nyine wenda ukwita mbona nka muri ya shusho ngiye mbonamo mbere wabyitwaramo ute wabifata gute ese wavuga ko fani yahindutse cyangwa wavuga ko kimeze kwakundi? Ntabwo wenda ku giti cyanjye navuga ngo nabyakira neza nagira mikikango ntabwo byabura ariko nanjye ntabyo nteganya kuba nakora ku buryo wahinduka. Okay, urakoze cyane. Kabera na jipe. Bega imitoma. Hanyuma umukunzi wawe yakubwiye ati undaramutse nshuye inyuma kandi tuzi ko abahungu benshi si bose batajya banyurwa n'indi gimwe niko njya numva ati ni defo y'abagitsina gabo. Ushobora kumva nk'icyo kintu cyatuma uca umukobwa mwiza nka fani inyuma nicyo kintu niyo gasopo yagwaye ati yatuma ntandukana n'umukunzi wanjye ndetse nkubaza ikibazo cya kabiri gishamikiye kuri icyo wumva aramutse agufasha wabyitwaramo gute? Ikintu cyantera kuba namuca inyuma ni nk'ikiretse ntamukunda. Nicyo yari no guca inyuma reka gukunda. Aya ntago bibaho. Yego. Icyo gihe ntago ubwo ubona abamuruta. Ariko nta bamuruta ntabwo bamuca inyuma. Ndamutse nabikoze bwo ntamukunda nyine akamfata ubwo icyo gihe namba nemera na divorce. Yego. Ariko uwe kubera ko mukunda ntabwo nabikora. Ese ubundi fani we aramutse agufashe dore aba hanze uba mu Rwanda hano bikaba ngombwa kwa mukunzi wawe kuko amakuru amenya ati umukunzi wanjye fani yanciye inyuma ubundi we wakora iki cyose wabyitwaramo gute? Reka nakwihera mikoro rwose ahise yihutira kubwihera mikoro utanatinda mbona zampitana ra oye nago yaguhitana. Ok, gusa ni njye ntabwo nabikora. Gusa sinahamye neza wenda ngo sinabikora gusa sinabikora kuko ni ikosa rikomeye ko iyo umuntu yubatse aba yubatse kandi nta mikino aba afite. Kuko burya iyo umugore aciye inyuma umugabo we bibora agasuzuguro gakomeye cyane. Yego, umugabo yaguca inyuma wenda tukamubabarira cyangwa wenda bikagira bikarangira gusa nyine nawe si ngombwa wenda ko yanabikora uko birababaza ariko umugore noneho bibora kandi karusha ni ikibazo gikomeye cyane kuri njye pisuku bese sinabikora. Tuga mfite umugabo wanjye turi kumwe uko byagenda kose ntabwo namuca inyuma. Shiri sinabikora pe yo urakoze cyane.
Fani ntiyabikora gugatese naguca inyuma. Eh nibyo navugaga nyine byo kuba ukunda umuntu. Ukunda umuntu byanyabyo nabwo amuca inyuma. Yeah. Hanyuma fani ukundana n'uyu musore hari amagambo menshi wagiye ubwirwa ndetse naguca inege. Ni nk'aya magambo bakubwiye ukavuga ati se ubundi ibi bintu wabivamo. Okay. Ijambo ndese kugira byanacinize. Gusa kereka wenda nyina bambiye ngo ushango wapi ngo nago muri ku rwego rumwe ngo umuntu ngo yufiriye hari yanga bafite abakobwa benshi bariyo ngo nabandi mu Rwanda bahari ngo rero ngo ubwo sagashya ngari kwishakira ngo ukesha ko nakibona zagenda babwiye ati nyine mu mureke gusa nyina abandi benshi baramushimye rabo ati ni mwiza ni bogari bira ariko nyine byo bibari bisanzwe nyine umuntu bamuvuga neza si byo bari byo byagukuruye kuba ati ni bogari cyangwa ni mwiza reka mfatirane kuko nje nta nagukunza umuntu akambwira ngo uriya mutipe ni mwiza nta gukunzi ntacyo byahindura n'ubundi ndakomeza nka kwanga gero no kumbwira ibyo gusa wenda kumbwira kukubwira ngo shiri wa boyfriend we ni mwiza nawe ubizi neza ko ari mwiza kandi umukunda bituma ugira imboraga nyinshi cyane zo kumutsa kumukunda niyo bakubwiye ngo ni mubiye gusa umwanga ariko nyine birakubabaza nyine kumva nyine ni bibi singujumba igikwasi nge kwibariza ikibazo urabona ari we mu bitakiro so ndashaka kumbwira itandukaniro ry'uyu musore witwa Gilbert fiancé wawe ndetse n'umusore bita Kiroso ex wawe mwakundana uyu munsi ndetse ngo muri n'inshuti numvishe n'umukunzi amubwira ati hari amakuru yabaje Kiroso kuri wewe amubwira ndetse amakuru meza cyane okay Kiroso n'itandukaniro gusa navuga ngo iki gusa Kiroso nyine naye n'umwana mwiza ko niko ngiye kubera ngiyewe oya fani subiza wigira isoni komeje gusa semana ndavuga iki okay Kiroso ni bisanzwe ako nyine uyu ni mwiza kumurusha ako nagari cyo nagendeyo kandi Kiroso nyine nawe inshuti yanjye ndamwubaha cyane umukunzi wawe yasetse yapfuye kavuze ngo uri mwiza kumurusha bikagusetsa cyane se aravuze nyine ngo Kiroso ni mwiza ahubwo reka mubaza akabazo we yaravuze ngo ni wowe mwiza ngo Kiroso ntabwo ariko ngo nawe ni umwana mwiza ngo ariko ni wowe mwiza urumva shuka arazize wenda katari mwiza oya ndabyishimiye nyumva nabi nabwo yasize yuko ngo atari mwiza ahubwo muri kiragiye nari ntari sobanukirwa ntarafata umwanzuro mubaza impamvu mvuze ngo uyu nguni ni mwiza kumurusha nuko nyine ari we turi kumwe nkumva nyine ku isi nibyo ntabwo ari ibyo ngibyo bifata ukundi nyine nuko ari we ndi gukunda kandi cyane yampaye ubuzima bushyashya ndamushimira nari ngiye kumubaza akabazo kamwe ni nk'ikihe kintu Kiroso yamukoreye baba bakundana yaba mwibukira akumva yasubirayo eshi icyo kibazo ugeze kukimbaza turi twenyine kandi ntabwo ari ngombwa nsubize nyine abantu bose bumva ibyo nibyahahise ntabwo ibyo nibyahahise kuko yamufata nk'inshuti yanjye kandi nawe yankoreye byiza byinshi okay gusa nyine umwana mwiza aricyo ujye utekereza ukumva wasubirayo kuya nago nasubirayo ahuko ngiye cyo nzicyo nuko ari umwana mwiza ajya inama nzima ni umuntu ubasha kubana na buri umwe wese ni umuntu utagipfa kurakara ni no stress mana yanjye Kiroso nyine umwana mwiza pe cyane kandi gusa ko numva shera arasubirayo iya nago nsubirayo nyine ngende umbaje n'ikintu namwibukiraho nababwiye byiza byiwe kandi kuri buri umwe wese abikorera nyine kujya wenda shiri wanjye nyine wenda naranabahuje bona shiri wanjye baraziranye kandi baraziranye cyane yabaye inshuti y'umuryango kuko we yaranambwiye ati nkwifurije kuzabona umuntu uzagukunda kugura urukundo rwa nyarwo nawe uzakunda kandi numubona bizanshimisha nkibona uyu nguyu nabanje narabimubwiye ndanabahuza n'ubu ngubu nta kibazo n'inshuti y'umuryango niko nabyita hanyuma fani umukunzi yatubwiye ko atigeze yishimira
ibyo wakoze wenda kuri Samantha nawe yamwatunganye se byibuze wigize umusaba imbabazi kubirya bintu wenda byakugwiririye cyangwa se nanisa ntambaze uramusaba ukina mu mugi ati ibintu nyine byabaye we nyine yarabibonye nyine arangaya na waramugaya arambira ati bira bintu naga ari byo wari gumiza ugatuza ariko nago wari kwitusara nawe nyine wenda ngugire ndamubwira ati nge nta kuntu nari nageze kandi koko nese yikufata kankubiturushye akanyugeza n'undi nicaye koko nkaho ndi gicumba hanyuma reka mpase Gilbert we wumva bya kugenda biti nkari amukubita wumva yari kwicara mpaka akamukubita undi we bikagenda biti ariko sinzi wenda re urabona ko ngo twicaranye turamutse dutonganya cyangwa se tukabwirana nabi nkagera igihe cyo kumubwira nabi nawe akansubiza uko byaba kose turashwana to bibe bibi ariko amubwiye akambwira ati ibyo ngibyo ntabwo ari byo byatuzanye sinabyo twari tuganira agaguruka akagenda nta cyaba muri make yabona batangiye gutugana yego akigenda yego mfa nicyo kintu cyumva gute nki nyine yabaye kutamenya nyine ubwo nyine nge ibyo nakoze nibyo nyine natekereje nyine ubwo niko navuga ariko nge naje nyine namworoheye nk'umwana mwiza ngiye kino nyine cyambaje nyine ari kuvuga ngo nambaye ngo nabi ibintu byinshi nekereje kari shiri wanjye abimitiyemo birambabaza nyine kandi kumeza kunshotora nyine ari kunsunika agira gute nyine nanze kwihangana byananiye nyine to none se wita ku magambo ntabwo nyita ariko nyine nago umuntu yagushotora nyine ngakubwira ibintu byose ashaje no kugukubita nyine ngo mwihorere none se kuki kuki bakubwiye ngo wambaye nabi bikakurakaza kandi ubizi neza yuko hari uba ukureba nishimira n'ibyawe urumva babe no kumuserereza umukunzi biramurakaza ndakeka n'icyo kintu cyamurakaje ibyo ngibyo nta gaciro bifite gusa ikosa ryabayeho yemeye kurikosora ntirizasubire cyararangiye Hanyuma Fanny nicyo kintu cyatumye uvuga ati none umukunzi wanjye reka mu murike mu itangazamakuru ndetse wari warafashe icyemezo ati ntago nzongera gukundana okay impamvu namuzanye mu itangazamakuru ni ukugira ngo abone ko mukunda kandi mwizera cyane kandi mwereke n'isi yose mbereke ko mfite ishyo yanjye nkunda cyane nyine abashe kungira n'icyizere kurushaho nta n'abandi bahungu nyine gasopo nyine babashaka mbangenda aho bari nabo bareze ndababwiye no hanyuma ni ukuvuga ngo iyi saha abahaye abandi basore gasopo urumva umereye gutse umutima wawe njyewe uko mbyumva cyangwa se uko mbitekereza cyangwa se uko mbibona yafashe umwanzuro yego kandi mwiza ujyanye n'ibyifuzo byanjye cyangwa se amarangamutima yanjye biranejeje yego birakunejeje hanyuma Fanny mu bintu byatumye uhinduka wavuze ko ari uyu musore wabigize mu ruhare ubundi yabigize mu ruhare mu buhe buryo okay n'amagambo meza agiye ambwira ubyagiye ambwira ati basi ubyagenda gurutya bikagenda kuba kangira inama kambwira uburyo nakwitwara kugira ngo nyine ibintu byose birangire arambwira ati kuri aho kwitwara nta kintu kizima azageraho ahubwo ubuzima bwe buzahinduka bubi kandi buhindutse binago byanshimisha ushobora nda no kutankunda ariko netana nkunda na zankugira inama twaba inshuti cyangwa waba ufite n'ikibazo ukambaza ngusubiza nyine numva nyine birampinduye hari n'andi magambo menshi agenda ambwira atandukanye atuma ngenda mpinduka kurushaho hanyuma kugeza iyi saha ni ibihe bintu bibiri umukundira cyane kurenza ibindi wenda bitandukanye n'ibyo abahungu wakundanye nabo cyangwa se wahuye nabo okay nkunda kubera nyine nkunda ubwitonzi bwe n'imfura ntabwo meze nk'abandi bahungu bose nabonye nyine ni umuntu ushishiye make witonda kandi ushyira mu gaciro wumva kandi buri umwe wese atitaye ngo nakumva yunga iki hanyuma ni izihe karite z'umukunzi wawe umukundira byibuze ebyiri nawe ukavuga ati uyu mukobwa reka nifuje kumurutisha abandi bose cya mbere ni uko arumva kandi aca bugufi azi umuntu wumva guhanwa cyangwa se ukunda guhanwa akumva akanagenda gake mu gihe urimo kumubwira uwo muntu nta kintu na kimwe burya
abatwaye. Yego. Hanyuma iyi saha Fani n'umukobwa navuga ngo uri fiancé ni chérie niki? Ah, navuga yuko ari fiancé. Kuko turacyari muri gahunda zo kuba twanoza umubano wacu watuma ambere umufasha. Yego. Hanyuma urumva bamubwira ko abahungu baba diaspora bagira imico itari myiza cyangwa se bazabaje kwirira abana reka nkore chez terme. We nize mugenje wa mumara ukamirika ko kutari nka bamwe muri abo ngabo wenda batekereza ibyo bintu. Mpungenje na mumara nuko atari byo byanzanye. Ibyo byo kurya abana niki ntago nakagombye kubanje mu tangaza makuru. Yeah. Kandi nanone nabyo mbigiyemo si ngombwa ngo nze kwirirwa nkurukana nawe nabikora mu bundi buryo bwanjye atari bunamenye cyangwa se bitari ngombwa kongera no kwirirwa mwizeza ibyizere ntazakora. Yeah. Ahubwo nicyo kinege kwibaza Fani, wowe niba warahisa kwemera ati tuzajya hahantu nakumenyeye kujya wenda nange nkwemeze ko ntari nk'abo gabo baza baje muri zo gahunda wenda z'uburara cyangwa se zo kwitwara nabi, wowe wumvisha umeze gute muri wowe? Ukino mushimeze neza muri ngiye numva ndatuje ndavuga ati wa mana ushimwe ushimwe kandi wabwo cyubahiro ko nze ndemeye ubundi buzima bushya. Hanyuma ni cyo kintu rwabwira abantu bose bakomeza kuvuga ngo Fani yakurikiye visa akurikiye ibyangombwa kururiye amahungu ntagarura urukundo. Okay, abantu bari beshye cyane uko ntaga ariko bimeze pe ntaga ariko bimeze nago nego byo ngibyo ari byo nshingiyeho cyane. Ndiki icyo nsiyo abantu bazavuga ibyo bashaka kicyambere nuko mukunda. Ibyo kwanga ibintu ngibiki? Wapi? Ntabwo ariko bimeze. Iyaba ari byo ngibyo se kumana. Niki yaba ari byo ngibyo. Banarafashe n'abasaza hanza barahari bafite amafaranga. Babona aho ngaho ni. Bona muri Amerika. Baba bashaka umuntu. Ariko ibyo ngibyo nabyirengagije. Jiribe ko bigusekeje. Eh, arabizi ko abasaza bakoze ikofi. Eh. Basigaye barusha n'abamasayi kuzikora. Niyo ma. Kandi koko ngo hariya babaye bakora ikofi koko batange ikofi. Ntago babura. Hari abantu baba baragezeyo kera bagakorera amafaranga, hari n'ababa bafite business nyinshi kandi ziruta iz'abandi nyine bafite amafaranga menshi. Umaze imyaka ingahe? Itandatu. Imyaka itandatu. Nawe ibyo byose agakufitangiye kukubaka ariko. Ntabwo ari cyane gusa ahari urukundo byose biraza. Ya byose biraza. Hanyuma Fani bumva ari icyo kintu rero umukunzi uzamukorera ku buryo uvuga ati nzaba umugore mwiza tutera imbere. Okay, nzamufasha muri byose ubere umugore mwiza n'icyitegererezo. Byose bizaza kandi tuzakora cyane twembi dushakisha ubuzima nyine. Ikintu wita guterevi ugifata guteje irbe kuri wowe? Gutelevi nabifata ntabwo navuga wenda ngo ababikora ni feke cyangwa se biterwa n'uburyo uwo mukundana abyumva cyangwa se nawe ubwawe ubyumva muri wowe. Kambaze Fani, Fani we gutelevi kuguterevi cyo kutaritera ni cyo ikintu ufata nk'igikwiye? Ok, ngiye mbona ari byiza zimwe na rimwe ako impamvu uvuze na nabonye ngenekeye kubyanjeho nyine wenda kubyambayeho mbese nibuka ko ejo hari igikorwa ko twagiyemo cy'umutipe watereye umukobwa ivi umubebi ndanamusuje cyane yitwa Sirive atuye mu Gatsata. Ejo bamutereye ivi mbona ni byiza biranshimisha turishima aremera. Burya iyo utereye umukobwa ivi akabyemera biba ari byiza ariko yabyanze nta kibi nkacyo. Urumva ni ukuvuga rero urumva nyine ubwo uhise wumva agahinda kiruso yageze. Nakumvise ko umutipe yari afite ubwambwira ngo se kuko Sirivenga aremera namubwira ati tuza gusa nakwangira ntabwo umutima wawe uzapfa gukira. Umva yarariteye yoroso rwabyukaga ariko nanjye mbe nawe mbyo byagenze neza umukobwa yari afite ararishima. Ubona nyine ni byiza iyi saha urabyumva rero umukunzi wewe icyo aprefera nuko yatererwa ivi urumva bizakorera numva gutera ivi utabikunda. Gutera ivi sinzi wenda uburyo mwe mubishakamo cyangwa se we abikeneyemo. Niba ari ugupfukama hasi ni ugupfukama bimwe bya bindi arabizi nawe. Arabizi ko we turanabiganira cyane. Ntabwo gutera ivi ari ngombwa gupfukama.
Aha. Ibyo ni byakunda reka ndige kubyivanga aho fan we yifuza ivi nawe uri kuvuga uti nge ntago na TV hanyuma umukunzi wawe gwitishijemo kuba hano no muri Amerika nihehe wumva wazahitamo uko nge naguma mu Rwanda ku mu Rwanda akunda ke niho nakuriye kayima numva ntasiga fame yanjye kandi nawe nkunda byanya byo nago yansiga niba yaraje kuko ubwo nyine yajeje nta gusubira inyuma ariko aramutse nagiye nta kibazo naze kuma mu Rwanda kizaza kansanga nibyo wajuje niyo gahunda ariko kubera ikibazo cy'ibyangombwa bitaraboneka bisaba n'inzira ndende kugira ngo umuntu abishake nibyo tuzabanza kumvikana oya ari kuvuga ati ngewe nifuza ko twaguma mu Rwanda kandi watubwiye ko ubuzima bwawe mbese business cyabiki byose biri muri Amerika yego ariko nyina aramutse yumva yuko inzozi zari ahangaha kumva ko tahava turabana twabyumvikanaho tukareba icyo dukora hanyuma tugana ku musozo ugira isezerano n'umukunzi wawe namwe tutazumva muri kwishima rwose turone ibintu byiza cyane binejeje nzi ko n'abakunzi bafana bayoboze kwishima ejo tukumva ngo mwatandukanye gira icyo umubwira kuri uyu munsi ikintu namubwira turabana twese nta muntu utagira ikosa nta n'umuntu kandi na udashobora kuba ya yahura n'ikibazo runaka kiri butume yashwana na mugenzi we icyo namusezeranya ni kimwe nuko ntacyo nteganya nta nibyo nzakora ariko ku rundi ruhande nibiramuka binabaye agomba kubyihanganira kuko turi abantu yego gusa ikintu namusezeranya nuko ntabwo nzamubabaza yes hanyuma tujye kuri fani gira isezerano n'umukunzi wawe nawe ndetse bamandi benshi bari bazi ko Fani bajyaga bavuga ati Fani nta muhungu uzamukunda nta mukunzi azabona azasazira iwabo ariko uyu munsi reka mvuge ngo ibyo abana b'abantu twibwira ntago ari ibyo Imana yibwira ukiri aho ngaho burya nawe akagira umuntu ubasha gucira urubanza mugenzi wiwe ngo abashe kuvuga ngo uriya ngo ntakizageraho ngo cyangwa iki kandi ikintu cyonyine n'izera nuko nyine Imana ariyo nyine byose kurusha abantu bose byo batekereza nkuko nagiye yankoreye bitangaza kenda nayishimira cyane gusa icyo nasezeranye umukunzi wanjye nuko ntazamubabaza nzamukunda paka nzamukunda nk'uko abyifuza hari niko navuga gusa n'Imana izabidufashemo kandi murakoze cyane ya reka mbashimire cyane Jibe nakagaruka rwose mujye mudutumira tuzagusore ni wawe nta kibazo rwose dusangire dore sibyo Fani nta kibazo tuzabatumira wakoze cyane kandi urukundo rwanyu n'ukuri ni rugejuru tuzabone nibirenze bise ibyo Jibe ye nibyo murakoze Fani nawe wakoze cyane kandi komeza mu munyenga w'urukundo gukundwa no gukunda biraryoha cyane Sandrine Gasaro TV.